Ibikoresho tudekora mu birori, tudekora muri bridal shower, graduation, birthday, ibirori bigiye bitandukanye. Nyamuneka mutugane kugira ngo tubaryohereze ikirori, turabadekorera rwose ikirori kikagenda neza. Aha ngaha dufite ibikoresho bitandukanye, murabibona ibi ngibi. Tugiye dufite ibikoresho bitandukanye handi dushobora kubakorera ikirori rwose mukagenda mwishimye. Murabona ko dufite ibikoresho byinshi byiza cyane. Rero abashaka ko tubadekorera, turashyiraho contact zacu kugira ngo mubone aho muzajya mutubariza mushaka kugira ngo tubashe kubakorera dekorasiyo mu buryo buhendutse, buri umwe wese yisangamo. Dufite ibikoresho byiza, murabona ko ari ibikoresho bigezweho ku giciro cyiza cyane, tukabadekorera rwose ku buryo umuntu uje muri icyo kirori asigara abaza aho uwabadekoreye. Dufite n'ibindi byinshi utajya kure amajwi akabura. Murabona dufite ibindi byinshi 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 rwose, mutugane tubaryohereze ikirori. Murabona ko ibintu byose bisa neza, murabona ko ibintu byose birasa neza rwose. Turabatumiye rero, ni karibu rwose. Aho mwifuza ko twabadekorera hose twahagera. Mukore rero subscribe, mukore subscribe, mukore like, mukore share, mukore comment kugira ngo buri umwe wese iriya videwo ibashe kumugeraho, kuko ni benshi cyane bifuza yuko tubadekorera kugira ngo ikirori kigende neza ku giciro gitoya. Abantu benshi baba bashaka ku giciro gito kandi ku buryo ushobora kudekorera umuntu wese winjiye aho ngaho akagenda anyuzwe, akishima mbere y'uko ikirori gitangira, akabanza gushimishwa na dekorasiyo. Murakoze.